Nongeye kubasuhuza bene data abakristo bavandimwe abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho mwese muherereye ku isi mbashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe nzamwe no kugira ngo tugire ibyo tuganira turebe aho Imana igejeje ikora cyangwa se ishyira muri gahunda ibyo yavuze kuva kera Imana rero hari ibintu yavuze kuva kera abahanuzi barabihanura ariko abantu benshi ntibabyumva neza ntibanabyakira cyangwa se bakagira ngo ntibizasohora itegereze ibiri kuba uyu munsi ku isi uhere iwawe uhere no ku buzima bwawe bw'uyu munsi urahita umenya gukora ku Imana kandi uze guhera no mu gace utuyemo Imana idufashe Imana yaravuze ngo igihe kimwe izanyeganyeza isi izanyeganyezwa kwibaza utese izanyeganyeza ite ubungubu isi yose iri kunyeganyega ikintu kivugwa cyane ku isi muri iyi minsi kivugwa cyane kurusha ibindi byose ni coronavirus isi iranyeganyega usome muri Amose muhanuzi Amose ibice 8 n'umurongo wa 8 urebe ko ibyo Imana yavuze bitari gusohora Imana idufashe Amose ibice 8 umurongo wa 8 ubu iki gihe cya none isi iri kunyeganyezwa n'ibibazo bya corona kuko Imana niko yari yaravuze ko izayinyeganyeza igituma iyinyeganyeza ni ikintu uko abantu banze kumvira mwene data mushiki wanjye nagira ngo ngusabe kumvira ikindi cya kabiri ntabwo abantu bazashobora kumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana icyo gihe isi n'ibiri kunyeganyega ntabwo bazashobora kumva ijambo ry'Imana niyo mpamvu ubona bakinze isengero hakinzwe isengero kugira ngo birinde corona nyamara biriya ntabwo birinda corona ahubwo hakagombye gukingwa ziriya sengero z'amazu mwahuriragamo ari amasinagogi hagakingurwa ubwo umutima wawe usome nanone Amose 8 umurongo wa 11 n'uwa 12 ntibazabasha gukumva ijambo ry'Imana icya gatatu ntibizashoboka ko abantu bashyingiranwa nta n'iminsi mikuru izabaho ni bande abantu bijihije iminsi mikuru ikabagendekera neza muri iyi minsi ya corona ibi ni iby'Imana yavuze ndi kukwibutsa kugira ngo umenye ko Imana iri gukora ibyo yasezeranye ariko nabo yasezeranye nabo ibyiza izabakorera nawe bamaso izabigukorera haleluya ariko bamaso muri byose kugira ngo ibi byose nibihita bitazagira icyo bigutwara niyo mpamvu mwabonye umuntu asezerana bakamufata bakamuraza mu stade abandi bagafungwa kuko bitemewe n'ubuhanuzi Imana yari yarahanuye kuva kera uraza kubisanga muri Yeremiya 15 umurongo w'9 uze kwasoma urabihasanga Imana yari yabivuze kera ko nta bukwe nta minsi mikuru icyo gihe izaba kuko Imana izaba imaze kunyeganyeza isi icya kane abantu bazicwa n'indwara mbi zica vuba na vuba indwara mbi zica vuba cyane zihutiraho urabona ukuntu corona za ebola za n'izindi ndwara nyinshi mubona zihari impanuka intambara n'ibindi zica vuba na vuba nabyo nabisanga muri Yeremiya 16 umurongo wa 4 ibi ni iby'Imana yavuze isi nimara kunyeganyega ibintu bizakurikira icya gatanu ntabwo bazashobora kurira ababo bapfuye nta nubwo ntibazashobora no kubahamba icyo gihe izo ntambara izo mpfu za hato na hato mwarayibonye ukuntu bahambaga bariya mu Butaliyani no mu Buhinde n'ahandi basunika abantu basunikisha imashini imirambo baruha mu nyanja abandi babataba nk'abahamba imbwa urabisanga muri Yeremiya n'ubundi nanone aho ngo 16 umurongo wa 4 ukomeze uraza kubibona ntibazashobora icya gatandatu ntibazashobora no kujya mu mago yabo
ntibazashobora no kujya amagabo y'abagize ibyabo ubugongo bajye kubatabara, ntibazashobora no kubereka impuhwe cyangwa imbabazi, ntibazashobora kwifatanya nabo mu gahinda. Ni muri Yeremiya 16 ku murongo wa 5, ntabwo uzashobora kujya gutabara mwene so. Ingendo bazihagaritse zarahagaze, ntibyemewe. Cya 7, birabujijwe kujya mu mihango cyangwa mu minsi mikuru, nabyo uzabisanga muri Yeremiya 16 umurongo wa 8, kuko Imana izabanyeganyeje isi ni ukugumaho umuntu ari. Mana idufashe, wibuke ibi bintu Imana igihe yabivugiye. Icya 8, nimuze abantu banjye mwinjire mu byumba, mwihishemo akanya gato kugeza uburakari bukomeye bushize. Yesaya 26 umurongo wa 20, Yesaya 26:26. Ni ukwihisha mu cyumba, ni guma mu rugo, guma mu rugo kugeza igihe uburakari bw'Uwiteka bushirira. Ibi ni byo Imana yavuze, nagira ngo ubyibuke ubyumve. Icya 9, ubwirasi bw'abantu buzacishwa bugufi n'ubwibone bwabo nabwo buzacishwa bugufi. Yesaya 2 umurongo wawo wa 11, hari abantu bajyaga birata, mwarabumvise benshi, n'abami bamwe bavuga ngo byaca mu zihe nzira, byaciye mu nzira y'umuyaga, byaciye mu nzira y'ibicurane. Ubu ngubu abantu bose barihishe. Kandi kujya Dubai kurangura no kujya mu ndege, abantu bagiye kwangiriza imitungo y'ibihugu nk'aho bafashije abakene, no kujya gusambana no kwishyira hejuru, ibyo byose Imana ibicishije bugufi. Ubu nta mabara agikora, nta basinzi bagikunze kuboneka, kuko yabacishije bugufi, banze bakunze, zamarangira ngo zarahombye ubu ngubu, kuko ni Imana yabivuze. Rero mwene data, mushiki wanjye, uri kumva ubutumwa, bamaso, kuko hari n'ibindi bigiye kuza, ariko ntibiza bizasanga nk'uko bino bigusize, n'ibindi bizagusige kuko uri mu baba yisumba byose. Haleluya. Icya 10, karaba mu ntoki udapfa, urabisanga mu kuva igice cya 30 umurongo wa 18 kugeza 21. Ubu ni ugukaraba mu ntoki wanze ukunze, ku ngufu, ndetse aho ugeze hose ugakaraba. Ibyo Imana yavuze bigomba gusohora. Iyo Imana igushaka gucyura Abisirayeli i Kanani, ibanza kubategurira igikarabo kugira ngo birinde imyanda, kandi imyanda ya hano ku mubiri ishushanya ibyaha mu bugingo. Ni ukwihana ibyaha rero kugira ngo tuzabone uko tugera i Kanani mu gihugu cy'iwacu. Rero mwene data, mushiki wanjye, Imana irakwingingira gukaraba. Urabisanga mu kuva 30 umurongo wa 18:21. Uhasoma urebe, hanyuma ukarabe. Ukarabe umwanda w'ibyaha, umwanda w'ishyari, umwanda w'umujinya, umwanda w'ivangura, umwanda wo kwishyira hejuru, umwanda w'ubugambane, umwanda w'ubugome, n'ibindi byose, kugira ngo uzabone kugera mu gihugu cy'i Kanani yakubwiye. Imana dufashe. Icya 11, habe intera hagati y'umuntu n'undi. Ibyo ngibyo wabisanga mu Barewi 13 umurongo wa 4:5, ukaza no gusoma 46. Barewi 13 umurongo wa 4:5. Cya 12, buri murwayi wese agomba kuguma mu ihema rye kumara iminsi 7 kugeza ku munsi wa 14 adasohoka. Urabisanga nabyo mu Barewi 13 umurongo wa 4 kugeza ku wa 5. Kandi umurwayi wese agomba kuguma mu nzu ye. Ni igihe cy'uko umuntu wese agomba gusenga Imana Data. Haleluya. Mu kuri no mu mwuka, aya ni amagambo Yesu yaganiriye n'Umusamariyakazi. Aramubwira ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo abantu batazaba bakijya mu nsengero cyangwa ku misozi zakanyarira n'ahandi, cyangwa mu ibaya bari gusengeramo, oya, cyangwa mu nsengero hirya no hino, ahubwo bazaba bamusengera mu kuri no mu mwuka. Igihe kirageze, mu Kristo muvandimwe, niwe uri kubwirwa, mwene data, ngo usengere ushake Imana ku giti cyawe, kandi uyishakire mu nzu yawe. Niba unarwaye, uyishake, uyihamagarire azira gusanga, kuko ntabwo ari igihe cyo kujya mu masinagogi, ntabwo ari igihe cyo kujya mu misigiti, ntabwo ari igihe cyo kujya muri kiliziya, ntabwo ari igihe cyo kujya mu nsengero, ahubwo ni igihe cyo gusenga Imana, umuntu akayishaka ku giti cye, kandi ukihana ibyaha, ugakaraba intoki, ugashyira agapfukamunwa, ukirinda amagambo y'ubupfu, agapfukamunwa ubundi
uri cyagashanya mu buryo bw'umwuka imana yashatse gupfuka umunwa abantu bagiraga amazimwe birwa bavuga amagambo umunsi ukira kandi atubaka birwa bateranya abandi birwa batukana ubu rero imana yapfutse umunwa abantu birwaga batuka abandi batuka n'imana we muzuma amagambo abamukanwa k'abapagani babashize ibisoni ni menshi cyane ariko ubu ngubu bagufata utakamba uhita ufungwa cyo gihe rero hari ababonye agahenge bajyaga birwa batukwa n'abashize ibisoni imana rero yaje gucecekesha abashize ibisoni niyo mpamvu mubona agapfukamunwa kagomba kubahirizwa ni itegeko ry'imana haleluya nta kintu imana yavuze na kimwe kitazasohora ibi byose yabivuze kuva kera mwene data mushiki wanjye hari ibyo yakuvuzeho birashoboka hari ibyo yivuganiye nawe birashoboka simbihakana ariko byubahirize kugira ngo uzabone ibyasezeranijwe rero iyo imana yavuze irasohoza iyo yavuze irasohoza wowe icyo usabwa ni ukwirinda kandi ugapfuka umunwa ukarinda umunwa wawe nusoma muri Yesaya igice cya gatandatu umurongo wawe wa mbere uzasanga Yesaya yaravuze ngo umunsi umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami imana ankoze ikara ryaka ku munwa Yesaya yagiraga amagambo apfuye Yesaya yagiraga uburyarya Yesaya yagiraga ubugambanyi ariko abitewe na mubyara we Uziya hanyuma Uziya amaze gupfa Yesaya arezwa akoze ikara ryaka ku munwa na marayika w'Uwiteka Yesaya avuga amagambo akomeye haleluya avugishwa n'imana ibintu bikomeye kwari amaze gukoze ikara ryaka ku munwa hari ibintu bimeze nk'ibyara byawe irukana byawe Uziya biri mu bugingo bwawe irukana ibyaha wimitse irukana ubushize bw'isoni irukana kuvuga iby'ubupfapfa irukana ibitutsi mu kanwa kawe irukana kutanyurwa irukana umururumba wo gushaka iby'abandi irukana kumva ufite ishyari ry'abandi batunze irukana ubucakura n'uburyarya irukana imyuka mibi muri wowe Imana ikugirire neza haleluya reka rero Imana igufashe kandi ikurinde ibi byorezo kandi igufashe kandi ahugumye mu rugo iwawe uhagumane n'Imana haleluya aho ngaho rero dukwiye gusengera Imana mu kuri no mu mwuka kuko iki gihe Yesu yahanuraga kidusohoyeho ni twebwe tugomba gupfuka umunwa tukavuga amagambo adukwiriye tukavuga ibyo dukwiriye kuvugwa ni twebwe dukwiriye gukaraba tukihana ibyaha tugakuraho imbyiro kandi tugakaraba isabune ariyo maraso ya Yesu Kristo akatuboneka nk'ikimenyetso gikuraho ibyaha kandi umuntu wese wamaze kubona kandi nayo maraso ntabwo bakibarwa nk'umunyabyaha ahubwo abarwa nk'umukiranutsi mbese mwene data mushiki wanjye urumva ushaka gukaraba ushaka gucya se ushaka kuvuga amagambo agukwiriye reka rero wihane ibyaha kandi Kristo akugire neza wumvise ijambo ry'Imana witeka akomeze kugusanga witeka akomeze kubabarira kandi witeka akomeze kuguha imbabazi n'ibambe kandi akurebane ijisho ry'imbabazi reka akoga ku witeka kw'iburyo kukubeho iteka ryose kandi igipfunsi kiwe nta gipfumba batura ahaza kwifuza kwawe kandi bigukwiriye mu izina rya Yesu Kristo nagusengeye munyarwanda munyarwanda kazahuri aho uri mu mashyamba aho uri mu mazu cumbitsemo aho uri mu nkambi na uri mu gihugu mu izina rya Yesu Kristo reka Uwiteka akugire neza agusigasire kandi agupfumbate kugira ngo igihe cyategetswe uzabone amahoro uvanye kuri Kristo urakoze mana kuko ubyumvise urakoze kugiye kubikora neza reka abantu uduhe kuvuga amagambo adukwiriye kandi uduhe kurindwa nawe duhe kugendana nawe duhe kuvuga iby'umwami ashaka haleluya reka rero ibi byatuma tuzagera iwawe kandi tukazajya no muri gakondo watwemereye igihugu cyacu cy'u Rwanda bahindura ibyanze guhinduka byose ubikorere kwiyubahisha reka abarara barira buzake baseka haleluya reka abarara bashonje buzake bahagijwe kandi nabonye ukiza ababembe bari barirukanywe mu murwa bajyana inkuru nziza bashyiriye abari bafungiye Samaria haleluya reka rero abari bari hasi bashyirwe hejuru kandi abari barishyize hejuru ku bushake bwabo nabo bamanurwe hasi kuko ijambo ryawe ari ryo rivuga ariko rivuga ariko abashyizwe hejuru nawe bakomeze guhabwa umugisha abashyizwe hasi na bagenzi babo bavanwe hasi n'Uwiteka haleluya abambuwe icyubahiro bacyambuwe na bagenzi babo kubwo ishyari n'ubutegetsi no gukandamiza by'abana b'abantu reka nabo bahabwe icyubahiro kivuye ku Uwiteka Imana bamenye yuko bafite Imana ibarengera aba bashyize hasi bazamenye ko hari Imana irengera abatishoboye igafasha
abatagira kirengera n'impfubyi n'abapfakazi reka ufashe ababuze abagabo batarabangaga ahubwo byaratewe n'ibihe mana ubahoza gahinda impfubyi zabuze ababyeyi nazo uzibere se w'impfubyi kandi apfakazi babere umugabo w'abapfakazi ubabere kamarashavu haleluya gira neza abatishoboye abakene ubakenure waze kwifuza kwacu twese kandi funguro ridutungure duhe none ntuduhane mu bitwoshya abarwayi bari mu bitaro hirya no hino n'ababuza abajyana kwa muganga turabizi neza ko muganga wacu ari Yesu reka ubakize mu izina rya Yesu Kristo reka bakizwe nawe reka babe bazima kubwira isengesho haleluya abarenganywa n'abambuwe ibyabo twongeye kwibuka tubasengera ubugira kandi kugira ngo ababi banyaze ntibakagire amahoro batarasubiza iby'abandi mu izina rya Yesu Kristo nabonye ugenderera Zakayo asubiza ibyo yari yaranyaze reka basubize iby'abandi kuko ariko wabitegetse mana iki ni igihe cyo gutirura kiriye cyo gusubizwa iby'abandi bikubwe karindwi ka mirongo irindwi kini igihe cy'uko Abisirayeli haleluya bagera ku nyanja bakwese kandi bakagera kuri Yorodani bahetse isanduku y'Uwiteka natwe tugiye guheka isanduku yawe kugira ngo tuzagere mu gihugu cy'u Rwanda amahoro kandi dushorewe n'Uwiteka utubereye imbere ndetse n'inyuma impande zose uzatugote turinde ibyononnyi turinde abamidiyani uturinde abamedi n'abaperesi uturinde ibyononnyi uturinde sanibarati n'abatobiya mu izina rya Yesu Kristo ndirukana abadayimoni n'imyuka mibi iza gutangira abana b'Abisirayeli mu nzira iza kugira ngo yice amasezerano ndirukana uburozi bw'abarozi n'abadayimoni bazenguruka isi yose bashaka aho baroga n'aho bashimuta mu izina rya Yesu Kristo nahagarika imigambi mibisha yose y'abashaka kuburizamo amasezerano mu izina rya Yesu Kristo ndafata miri imigambi mibisha yose y'abashaka kuvuma ubwoko butavumika reka ahubwo wagura imbago haleluya twagurira imbago nk'abesi twagurira imbago nk'abesi kandi uriye gusangira ku meza yawe Kristo nk'uko Dawidi yasangire ku meza yiwe na Mefibosheti wari waramugaye ibirenge twamugajwe ibirenge n'intambara twazanye ibibembe kubera intambara twazanye amasura atari meza kubera intambara mana reka utubabarire ibyaha hanyuma dusangire ku meza y'umwami mu izina rya Yesu Kristo duhabwe icyubahiro kivuye ku Iteka Imana komeza kudufasha twebwe twese urakoze Yesu asante Yesu urakoze gukuri Imana urakoze kukubyumvise urakoze kugiye gutabara abanyarwanda mu gihe cyategetswe kwari ikintu ugiye gukora kimpinduka kwari ikintu ugiye gukora abantu bose bakabimenya ko ari Uwiteka uri gukora urakoze ko hari ikintu ugiye kugaragaza urakoze ko hari ikintu ugiye kumvikanisha amatwi y'abantu murakoze ko hari ikintu ugiye kugaragaza mu ntumva urakoze ko hari ikintu ugiye kwerekana ububasha bwawe kugiye gutigita sa isi abantu batumvaga n'abatakwemeraga bakakwemera abanza bakunze reka rero muzatigiswa nayo ntituzabe turimo ahubwo tuzabe turi mu maba y'Uwiteka Imana nako nsengeye bene data bose aho bari ku isi mu izina rya Yesu Kristo ukomeze hari abantu bafite umuhigo wo kugira ngo bazajye nibagera mu gihugu cy'u Rwanda ngo nubwo bagera bagahita bapfa ariko ntabwo tubasabiye gupfa ahubwo bazagera bahabonera amahoro kuko batahazi batanahavukiye banahavuye hari abana batahazi mana nanjye abo ndabasengeye ko abishuye ko bahari reka bazahagera babona amahoro kandi bazabona umugisha wahawe n'Uwiteka urakoze mana kubyumvise urakoze kuri Imana igira neza urakoze kugiye gutabara urakoze kugiye gukiza urakoze kugiye guhindura wavuze kugiye gukingura za gereza bari imbohe bakabohorwa mu izina rya Yesu Kristo ababoshye nabo bakabohwa kuko umuntu yagenje wavuze ko ariko azagenzwa reka tugirwe neza n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe ko ibiganza byawe ubugingo bwacu abereho buba inyama n'amaraso birindwe mu izina ryiza rya Yesu Kristo umwami wacu amen mwakire ijambo ry'Imana. Radio LVE, la voix de l'espérance.